Nongeye gushimira cyane ukurikirana Santo Media umunsi ku munsi, kubwira ngo nawe rero ubwa mbere ufunguye video nakubwira ngo ikaze mu muryango mugari wa Santo Media. Icya mbere ni subscribe, ubundi ukajya wibonera amakuru meza ku gihe kandi mu ba mbere. Garukanye n'ikiganiro ejo nawe waseka igice cya kabiri. Uyu munsi turavuga ku biva mu kugira umubano udasanzwe n'uwo mwakundanye mugatandukana, aba batukunda kwita aba ex. Wowe ntunge kure, ndaje turambura ikiganiro cye ndi Santo. Nongera guha ikaze kuri Santo Media wayikurikiranye muri aka kanya. Gukundana ni byiza, biraryoha kandi bikanezeza, gusa nagahora gahanze bishobora kuba ko watandukana n'uwo mwakundanye bitewe n'impamvu zinyuranye. Nta kibazo na kimwe kirimo kuba wakwifuriza ibyiza uwo mwatandukanye mwarakundanaga, ntukanamwifurize ikibi nubwo mwaba mwaratandukanye nabi rwose. Gusa nanone uzirinde kugirana ubucuti buhambaye n'uwo mwatandukanye, kuko bishobora guteza ibibazo utatekerezaga. Mu bicuti ariko ntihagire ibijya kure. Dore zimwe mu mpamvu udakwiye kugirana umubano wihariye n'uwo mwakundanye nyuma mugatandukana. Impamvu ya mbere, bizakubabaza. Dore impamvu ya mbere udakwiye gukururana na ex wawe cyangwa se uwo mwahoze mukundana. Mu gihe wakomeje gukururana nawe bizagukururira akababaro. Ndatangira mwibariza. Ese ushobora gutekereza guhora ubona umuntu mwakundanye, mwagiranye ibihe byiza by'urukundo, muziranye kuri byinshi ariko mutakiri kumwe, uburyo byajya bihora bigushengura kumubona hafi yawe? Ese ushobora gutekereza uburyo byakubabaza kuba utagifite uburenganzira bwo gukorana nawe ibyo mwakoraga mbere no kutamwisanzuraho nk'uko byahoze? Ikindi kandi ubwo bucuti bwimbitse bwajya burushaho kukubabaza umubonanye n'abandi. Niyo mpamvu ya mbere tukugira inama yo kubyirinda. Mu bucuti bisanzwe ariko ntibikabye habe na gato. Impamvu ya kabiri, burya ngo gukomeza gukururana nawe ibi byakugora mu iterambere ryawe. Aha ntihagire ubyumva nabi cyangwa ngo abyumve ukundi, kuko ntibiba kuri umwe muri abo bakundanye, ahubwo bishobora kubabaho kuko ari babiri. Kuko akenshi usanga gutandukana ari gake bihurirwaho, kuko ushobora gusanga umwe adashaka ko kugutandukana kubaho, mu gihe undi aba yabisariye. Akenshi ku gukomeza urukundo twakwita ko rudashinga bigaterwa no gutandukana kutumvikanweho, bigatuma bakunda kubonana kenshi ndetse bamwe bakanashaka gusubirana. Ibi ubwabyo bigabanya umuvuduko w'iterambere ryanyu mu buzima busanzwe. Impamvu ya gatatu, ibi kandi bishobora guteza ibibazo mu rukundo rwawe rushya waba winjiye. Uramutse ubonye undi mukunzi, umubano udasanzwe waba ufitanye n'uwo mwatandukanye wakangiza bikomeye urwo rukundo rwawe rushya. Impamvu y'ibi ni uko umukunzi wawe mushya adashobora kwihanganira kukubonana kenshi n'umuntu uvuga ko mwatandukanye nawe. Uwo mukunzi nawe ni umuntu, birasanzwe ko abakundana bafuhirana, kukubonana n'uwo muntu kenshi byatuma atekereza ukundi kuntu. Niyo mpamvu ugirwa inama, niba ushaka kubaka urukundo rwawe rushya nyuma yo gutandukana na ex wawe, ugomba kumureka kugira ngo ubuzima bukomeze kujya mbere. Impamvu ya kane ari nayo ya nyuma, si ngombwa rwose. Ni ukuri kose ntibikeneye kugira ibyo twakwita gakungu n'uwo mwatandukanye, kuko nta n'impamvu yabyo. Reba ibindi bifite umumaro byaguteza imbere wubaka ubuzima bwite bw'ejo hazaza. Ntimube abanzi rwose kuko si byiza, ariko nanone ubucuti bwanyu bugira umupaka. Ntitwifuza ko waba umwanzi n'uwo mwatandukanye kuko mutarikiri mu rukundo, kuko ntibinakwiye rwose. Mu inshuti zisanzwe atari zimwe zihorana. Mugira mugarukiriza ubucuti bwanyu, nta mpamvu yo kwisenyera cyangwa kwiyica mu mutwe.
ndagushimira cyane bo twabanye muri iki kiganiro ejo nawe waseka igice cya kabiri kubwira ko ibi byose maze kugezaho tubikesha urubuga www.elcrema.com. Niba usoje utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye wibonera ibiganiro byiza nk'ibi ngibi kuri Santo Media. Komeza ugire ibihe byiza.